quando andavamo qua a dei risciotti dei leri defanzi a riospori da ranga lo apriamo a longhera o subira nane sa chiane o mopira a nao qua visualizza. Stadion ha quella commissa mi fa nire io si niesce a riconibura ira chiera chiesa. Jean Gutierrez waramwitambika umupira urarengana wo kurengogwa ikipe ya Rayo Sport ugiye kurengwa na Serumogo ari Omar abafana hanze ikipe ya Mukura bakaba babinjirije ubusa. Nshimira abantu mwese mumaze kugera hano mu kandera yike nyinshi kugira ngo nabandi bose bamenye ko duhari nabo bakanda. Ikipe ya Mukura rero ikaba yinjije abafana benshi benshi ku buntu. Twikomereza kabisa, twikomereza ni ikipe ya Rayon Sports. Umupira bawutanze nabi ufatirwa n'umusore wiye kubitiye mu shokora aragucika yihereza pase rero mugo ari Omar ariruka cyane aho mukoraho neza cyane iyo bise koroshi double reka nze turebe rero mugo ari Omar aragusimbuka reka nze tureme Rudasingwa Prince ariko umupira bamufunga neza cyane twikomereza rero hano kuri stade ya Huye kabisa ni match yoshe ni match y'ubutama ikipe ya Rayon Sports ubusa ikipe ya Mukura ubusa. Uyu mukoraho neza cyane umusore yigaragura hasi stade amaze kubagezaho abantu barimo barasimbuka cyane bizira mu bafana kabisa umukinnyi wa Mukura akaba aryamye hasi anariko nkwereka hano barimo baragenda basimbuka barangaba. Mukande like we mukande like twuzuze nibora like 50 era akaba ari kapiteni wa Mukura warugize ikibazo bari barimo baritaho ariko akaba ahagurutse. Rayon Sports ni nimero 29 iraguha jerekanze turebe arakwinjira natanga pase nziza cyane iki ni igitego wapi wabita Rudasingwa Prince kabisa wose cyane arenga aho yagombaga kuba ya
bafana hanze b'ikipe ya Mukura bakaba babinjirije ubusa. Sanshimira abantu mwese mumaze kugera hano mu kandera yike nyinshi kugira ngo nabandi bose bamenye ko duhari nabo bakanda. Ikipe ya Mukura rero ikaba yinjije abafana benshi benshi ku buntu. Twikomereza kabisa, twikomereza ni ikipe ya Rayon Sport. Umupira bawutanze nawe ufatirwa n'umusore umwe kubitiye mu shokora aragucika yihereza pase Serumo ari Omar ariruka cyane aho gukoraho neza cyane iyo bise kuroshi double rekanze turebe Serumo ari Omar aragusimbuka rekanze tureme Rudasingo Prince ariko umupira bamufunga neza cyane. Twikomereza rero hano kuri stade ya Huye kabisa, ni match yoshe, ni match y'ubutamu. Ikipe ya Rayon Sport ubusa, ikipe ya Mukura ubusa. Mukura turi kumereza n'ubundi ni ikipe ya Rayon Sport. Uyu Mukura ho neza cyane, umusore yigaragura hasi. Stade yamaze kuba disono, abantu barimo barasimbuka cyane bizira mu bafana kabisa. Umukinnyi wa Mukura akaba aryamye hasi anari kunkwereka hano barimo baragenda basimbuka barangaba. Mukande like we, mukande like twuzuze nibura like 50. Era akaba ari kapiteni wa Mukura warugize ikibazo bari barimo baritaho ariko akaba ahagurutse. Nero 29 iraguha jerekanze turebe arakwinjira natanga pass nziza cyane ikini igitego wapi wabitaro da Singo Prince kabisa wese cyane arenga aho aho yagombaga kuba ya batinda bumvira muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu nicariye munsi y'igiti cyavuga kanze turebe kona umupira mwiza warugeragejwe mu bita loje.
tanze turebe MFS baherekanya neza cyane bamukorera ikosa ku France za cyane ikosa rikozwe na Iragua Hatch. Espoir y'abakobwa bimeze bite n'abankubeshe takatimbe diamo mpira ufata neza cyane ahitahereza kana mugirero kana mugirero kana mugirero kana mugirero kana mugirero kana mugirero shebirangira amukoreho ikosa suriza David bamwita Edward kabisa. Iyo sport iratsi iyo sport yamaze gutsinda ngibitego bine iyo bita Fatima. Kanze like tukuzuza like 60 nshuti zange like nibura mukande like ibya subscribe ni mushake mubireke ariko mukande like nibura tukuzuze like 60 muraba mugize neza cyane buri wese akoreho nguwikorera iyo yabakobwa igikombe ba bagiteruye kabisa cyane nubone niyo bari no gutsindwa bari kugiterura ariko bamaze gutsinda ibitego bine niyo makuru mfite ngora kuri Stade Nzove.